Inshuti muteze amatwi Radio Rwanda namwe bakunzi b'ikinamico mwiriweho. Uyu mugoroba radio yanyu yabateguriye umukino witwa Ubushorishori bw'ikinyoma. Wanditswe na Manishimwe Dieudonné unononsorwa n'Indamutsa. Benshi mu basore b'iki gihe bumva ko kurongora cyangwa se gukora ubukwe ari nk'aho umuntu avugiye aha. Niwumve ko ubukwe butegurwa bugakorwa. Hari abirarira rero bakereka abakunzi babo yewe n'abantu muri rusange ko nta kibazo bafite. Nyamara ari ya mirariro y'umusore atera kwimara. Bashiki bacu rero, twabagira inama yo gukundana mwabanje gushishoza. Nimukurikire ibya Gustave na Muhoza bavugwa muri uyu mukino. Murakoze rwose ngayahagije. Reka gerageza Gustave. Ubusura bwo munwe yayaye. Ndahanyoye rwose. Iki cyansi twarakiguterekeye wowe n'uwo mwana utatuzaniye. Kandi nimugoroba turakama n'andi. Urayadusubiza se ngo tuyagire dute. Yamwe. Ose. Abanyamugize kuba rya duke bagize ngo natwe inaha. Ubwo kutava ku munwa se. Nuko rero si ibyo wamubwiye ngo azatatuzaniye mu kazana. Nayanywe anywa hababiri. Ubu ntureba ko inda ye yumanye n'umugongo mwana wa ntabwo urya wanyweye aya mata koko ntabwo ari ugusonza mama hene niryo garanye naho mu kazana we si ukwanga kumuzana sinagusobanurire se ko ku kazi ke nyine bamutunguye bigatuma tutazamo bahemutse nyoko se ntumwuza amatsiko ye nshaka isita ureya nyine arumva nta mahoro afite kuva atiboneye mu kazana amaso ku maso ntuzi ukuntu yari amaze iminsi yarashyushye ngo umunsi uramubwiye ngo se twereke uwo mugore none se kunseka wowe si ubwo sekama icyakora koko ndetse uretse kwihagararaho bya kigabo nanjye numvaga mfite amatsiko yo kumureba mwana wa wamushije rwose wakabaye umutegereza mukazana yabonye umwanya ariko se ubundi arirabura nkawe ni inzobe nka nyoko azate ko kumwe umukobwa mwiza rero ndabizi rwose muzamukunda nitumubona ni inzobe nka mama wa mugani wawe kandi afite ikimero cyiza rero mbese sinihangitse namwe murabyumva ahubwo se wabereka amafoto yera byaba ari akarusho oya ntukihangike rwose mwana wa urinda si ishaka umugore mubi abakobwa barabuze mu gihugu ahubwo kuramo urugo mutwereke ayo mafoto twirebere nyafitara muri telefone rega twereke nyine tuyore ikizubazuba uyu ni we ari kumwe tuvanye kureba umupira aha rero yari yansuye urabona kwirukana ari akabati ko muri saro yanjye mbega umukobwa mwiza we kora hashaka uzi gutoranya mwanya nyereke ntitoranya reba neza rwose ariko rero harabe n'umunyamico njya numva ngo abanyamujyi bakunze kuba ari ikimero gusa nawe imico ari nta kigenda mwana wa uba hari isondetse ntuye ntungaye papa ngenze gutoranya iyi mico ye rwose narayitegereje pe nsanga rwose ari nta makemwa nuko nuko erega mwigira amatsiko menshi si ukwezi guca muze hanyuma gutaha nyine nkamubereka amaso ku maso yewe singe zarota mubonye niba nzamuyoragura nte nuko uri ndumva mpise nikundira umwana wanjye ariko gihari icyo ntarumva neza gisita hajya watubwiye ngo ubukwe ni ryari kumana ariko nawe ushaje imbura agiye sekama niyo tubwiye ko ari mu gutaha naho aka kanya ntiyamaze kubisubiramo ntugoko niba ukwezi kumwe rwose gucamo ni mu gutaha rwose mbese murumva byashoboka Gustave nawe dativa koko kubera ikibazo ikigoranye ni iki njye ndabona twaba tubigize vuba cyane none se reba amasaka ntarenge urutoki ujya mureba intinyano misa urumva nta gitoki wabonamo rwose pe nticyarimo cyendaga gukomera mperutse kukigurisha njya kwishyura gasana umurima we nkodesha ubwo se urumva ubwo bukwe twabukora dute koko yewe koko nibyo mwana wa
reka habanze hake aya masaka yeri iki buriya wabona n'iyi myana iri mu rutoki zabimaze gukomera maze tugukorera ubukwe nyabukwe nk'umwana wacu w'umufura sibyo ariko muranse kizi rwose nimuhumure rwose muzayi ibyo nta kibazo kirimo ubukwe bwanjye nta rigage nta n'inzagwa nshakamo cyo ibyo rero ntibigahangayike ntibongere kugira impungenge ibyo kunywa n'ibyo kurya rwose nzabyimenyera byose ariko se koko yatubwiye ko bizabera mu mujyi hari umunyamujyi umwe ibigage cyangwa inzagwa nzamukura ubwo se ukuzatanga amabyeri n'amafanta byonyine ibyo ibyo rwose wabimenye ariko ubukwe ni abantu mujya mubyibuka nabyo urumva none se ubu ninde ndibubwire ngo ufite ubukwe mu kwezi gutaha nshakira intwererana akayimbonera koko tutabeshyanye mu mbwire ukwezi kumwe koko ariko se ubundi werukanswa n'iki wakwitonze mwana wanjye ariko se ushaka kumpindura amatariki papa nk'uko mbona bidashoboka abantu ntibazabitwerera none se nigeze nkubwira ko nshaka intwererano z'abo baturage ibintu ngewe narabyikoreye byose icyo mwebwe musabwa ni ukuza mu bukwe nta kindi ariko niba koko ari ugusaza niba ari ako gacupa nakuguriye gatangiye kukugera mu biki sinzi kuko ndabona gusa utari kumva ibyo nkubwira utanywabuka shagiza utanywabuka rwose icupa rimwe n'ibyo ushaka kunyurira ngo aka kanya ndasinzisha niba nanjye ibyo nkubwira ni uko biri kose dukeneye abantu udashaka kubyumva uhaguruke utahe tutaravugana nawe wumva nyabuna nimusigeho bitaba bibi kandi twaganiraga byaba umunezero dore mwana wawe icyo se avuga aragira ati nubwo ibyo byose wabitunganyije ariko natwe dukeneye gutumira ba nyogosenge ba nyokorome n'aba nyokowari none se gutumira abantu byatwara ukwezi mama wibuka se bizakumarira iki shaka yego ntibyatwara ukwezi ariko wibuke ko umuntu afata n'umwanya wo kumesa akambaro akambaro k'urubanza mwa ntabwo ubizi utagafite akajya kugatira ikindi kandi wibuke ko ubukwe buzabera mu mujyi urumva ko abazaza bagomba no kwitegura bagashaka amatike ndabona atabyumva ese waje ryari mu rugo maze kandi urabona ko kuri iyi nzu hatari hari ikindi kibazo uzi ko niba ari ibyo bazaza bakanyibaze kandi mpari umuntu ngufungure ku gipangu usihumve ugere no gufungura mu nzu usihumve koko bibaho mama cyane nk'uwo mukozi atanahariho n'irungu riba ryakwishe ntibivuga abivuga se urabizi wa mwana we uzi guhinga mu gitondo uri aho ntawe kuvugisha ntawe kwakura ntawe ugira ati ubona ko ariko se ubundi wowe uje mu gikoni burya mukavuka sinarigiye guhisha mu kanya gato cyangwa ntibuka kwezi ufite urugendo rumwe rwo kujya mu cyaro na gisitanze se yego nyine ndetse nakubwiye reka twarabyibuye ntitukigiyeyo ngo ntukigize gute ntitukigiyeyo wa mukobwa we warasaze ubwo se ukumva barungurwa n'umusore utazi wabo utazi se utazi nyina utazi baramukazi wawe koko none se ko gisitave yambwiye ko ngo ejo bazaba badahari ntiwari nyina wabo uzaba wahawe amasakaramentu yo kugarukira imana kandi ngo bose bazaba bagiyeyo urumva se twakwirirwa tujyayo gukora iki kandi mabukwe na data kuko nta n'umwe uzaba uhari aha yewe ibisabwe n'umugabo wawe ndumva bitoroshye da ubwo se abo babyeyi bo ni ukuvuga ko batagiye muri ibyo birori uwo murumuna we ntabwo yahabwa amasakaramentu ese ubu ntabwo umwari mwari arabateguje kuva mbere hose ngo babe bari bazi ko muzaza kubasura nanjye abona ko hanyobeye kuko numvise iyo gahunda y'amasakaramentu atari gahunda ikomeye ari guhindura iyo twahanye kera gusa nanone sinamenye igihe gusaza yari babwiriye wasanga yari batungushe kuko buriya ni umuntu utajya ugira ukuri kuzuye wavuze ko ari narwo bikangohera kwari uko mba nyitse ikintu utagira ngo ntibikwagire umugabo ubundi ugira ngo umushyire amakenga nawe ibaze nk'ayo mahano ugiye gukora ndebere ni ukuri ugiye gutaha ahantu batakuzi batarakumva batarakubona bacyo umugabo utagira ababyeyi
ariko ibyo nta kibazo mama none se ko byanze nyine umugabo akakuba nkunda ni cyo cyane ko ntazajya gutura mu cyaro muzaturana na bo usibye ko Gustave yanambwiye ngo bandebye ku mafoto barankunda cyane ukwiye rwose ubanzaza nanjye urabiduhura ahubwo mama nakwibutsa marume atari amatariki aregereje akazasaba konje ku munsi w'ubukwe bwanjye ahubwo se sinumvise ngo yasubiye hanze umenye atakiri mu rwanda kandi noneho nayo modoka ngo yarayijyanye ye mama we ubwo se twazagenda n'iki koko iriya nayo yarayizeye none iyo ngiye kuzagenda mu kamodoka kagakodesha nyo koko ese umva zigama n'iki koko ko nta butumire muri atanga bahinduye ukwezi ibintu bikabanza bikajya mu buryo nuko mama ubwo ntiwambaza gutyo koko nirengagije ko imaze kugera amezi atanu ubu se niyo ngoma kwicisha hirya no hino ikabanza ikabanyarwege bose bakayibona niho nzagenda cyangwa nzareke mbanze ntibyabire hano niho nzaba nguhesheje ishema biba byandenzeho ntuza mwana wanjye urumva se nashima ko nsharira ahangaha yenda cyane kuri umugabo wawe wemere kugutwara wakabimenye se ni abandi barazifatira bakamanikaho cyangwa bakanabihakana none umuntu umeze ntegereze mara ndabo ndashaka kugenda mu modoka ahenze nzagenda muzaboneka yose n'ubundi cyangombwa ni kuzantwara ibyo uvuga ndakumva rwose nubu ahubwo se ko twe twagendaga n'amaguru baturiye inyuma n'akagoma baturimbira umva twaraburaga kugerayo wana turi agiye kugera hano uzi ko mukanya mvugaye ngo ahagaze ku cyapa ahubwo se ya furashi iriho indirimbo za kera iriho ko muzabona yishyize ngo nyigu yusigire ni iriho ka karirimbo ngo muhoza wanjye wandutiye bose niba uyibuze yereke mani uciye urwufu ndaturangiza mbonye ngiye ndayibonye rwose upfa muri ayo rero ngira uciye urwufu adasanga ukiri hano ahubwo ukwize naho aya mafoto ya shiri wawe twibagiwe kuyamanura amafoto ya shiri wanjye se amafoto se urayamanurira iki kandi aricyo gutwaye ubushize yaramuzeho mani yarakukozeho cyagiye muhuza yaje kunsura ntuzi ko yayabonye akabigira intambara ngo ngombe kumubwira nyine undi mukobwa amanikira amafoto mu cyumba cyanjye nako cyawe kuko cyagiye arakurabye buto hajya umubeshyi cyangwa se kongera umubeshyi kuko aya mafoto usuku kubeshya rwose arambishya kuyamanika mva mani nakongera kumubeshya iki se nyine kubaze kuba ushize namubwiye ko bakwirukanye mu nzu nkaba nabaye ngucumbikiye ariyo mpamvu yabonaga nyine amafoto ya shiri wawe nawe azi ko wagiye tutakibana ubwo se urumva nareshya ikigo ko muzaza yewe ariko urumva ukuntu uba wasubije ku mugore wawe wamureze uyu duhuye aba azi ko ntagira ahomba kandi umugabo ari we umugabo we ari we musembereza reka ubundi nyamanura atagera hano rwose ariko nawe umfasha rwose kuyamanura dore washyizemo menshi ni n'iriya myenda yawe iriya myenda yawe rwose yimanure rwose urebe ahandi hantu muyibitse rwose turahamanika iyanjye ibyo imyenda byo byibagirwa impande ntabwo nayimanura rwose ariko si ubwo urajya ariko reba iyo myenda yose iri kuri pote mato hano ni myinshi na teyipasi niba njye kuyifunyarika muri valise wapi kabisa ntabwo nyimanura we rakaramani kwizi ibyo ntari ibyo imyenda ntabyitaho cyane kandi iyo nashaka rwose nanamubwira ko yose ari iyawe si ibyo se ari uko nyine ukunda kuyintera si uko ahubwo mbikira kariya gatambaro ka shiri wawe na kariya gakoti ke rwose bibike bitangwa ibereka ikututwa n'umanuke yagiye rwose nta kikindi yose hari ubu utarajyana ku mutereka se n'ubundi reka azi ko ariya ari yo uhora ntabwo uguruka tugusanga no kwigira wasanga iyo moto ari we izanye yewe ariyo bita kashyire wa mugani ushoka mwiza ugomba kumwaza ukasubiza ibyo bintu ku murongo cyangwa utaha nzakora wizeye kariya ntagi ntibite kwizeye sawa mu
Mama kuze kudusoye kwishe. Ufite sakende babwishe kwize. Eh, ese seri. Waje bikumira ku muryango ndakwizera. Ah. Eh. Ya be. Gesta, le kwenye mbe mbachi se. Yego. Ubwo turi kumwe kuri zo gahunda. Eh. Eh, wano ubwo turi kumwe musaza. Nimba naze ca mugo nzakurabura. Eh, reka yo sheri. Merci sheri. Eh. Nese kugeza rero numva kwizera musa n'abatumvikana ko bashobora kuvamo. Reka kwizera se twafite isheri nyine ni ibijyanye n'ikirakara arimo ambwira ngo muteretere muri iyi minsi ngo bafite ubukene batakibonye rwose yase aha ibijyanye na kwizera sinabyishoborera ahubwo nari nje ngo turebere hamwe imyitegura igeze apfo ibyo se iby'imyiteguro nta kibazo rwose bigejeje kure pe ahubwo reka mbanze rwihera agafanta zirika inyota nyine twe twiganirira isambura amazi niba hari ko ari numva ashaka bakara ko ibyo amazi wanjye mpahisane Mirongo itatu, mirongo icyenda na gatanu, mirongo inani na gatatu.
Niba kandi wifuza kugeza ikibazo cya ruswa cyangwa akarengane kuri Transparency International Rwanda, ushobora kujya ku biro byayo. Icyiciro gikuru kiri mu mujyi wa Kigali, ku muhanda munini Remera Sonatube, hafi ya Grand Legacy Hotel, ahateganye na Station Mount Mary. Transparency International Rwanda ifite amashami mu ntara zose. Iburasirazuba, ibiro byayo biri Kayonza, hafi ya KCB, haruguru ya Station kwa Murundi, mu nyubako Sahama ikoreramo. Iburengerazuba, ni Rubavu na Rusizi. Rubavu ni iruhande rw'isoko mu nyubako Urwego Opportunity Bank ikoreramo, naho Irusizi ni imbere ya RSSB na Rwanda Revenue Authority. Mu majyepfo ni haruguru y'umuhanda ugana kuri kaminuza, urenze Hotel Credo ahahoze Meteori ya kaminuza. Naho mu majyaruguru ikorera i Musanze, hafi y'isoko ry'ibiribwa mu nzu y'ubucuruzi y'itorero Anglikani, muri etaje ya mbere umuryango wa gatatu. Ugira icyo rukurikiza? Aha.
n'izundi wakunda umuntu nta kintu na kimwe umukundiye maze ndo urugero wese rifata ushobora gukunda umukobwa umukundiye ubwiza bwe kwizera akamukunda amukundiye imico ye njye wanjye nkagukundira kwaba umukozi hari n'icyo yigejeje ese ujya kureba ibyo abandi bigejejeho wabanje ukibibabwiza sibyo wewe wigejeje wadusubiza akantu k'umutungo waratira abandi bahungu ufite n'agake katubwire ariko umwemera ko umutungo wa mbere ari abantu kurusha ibintu ubu niba muhoza antwitiye umwana na nyina nkaba ngiye kumwibikaho yego ubwo indi mitungo munkangisha irenze umugore n'umwana ni iyihe naho wowe ngo uzarangura no kwagwije amafaranga ese amafaranga agwiriye nangahe mbwira koko ziri bato koko ndumva ntisaba afite ukuri ese koko nkawe ziri bato ufite amafaranga ukaba ufite imodoka ukaba ufite n'ikibanza isaha ku isaha wakubaka ubuzima ni ikigongo sitade ntabwo ukusanya uriya uri mu mandazi gusa sente ntisigaho ntabwo wowe nanjye nsanga ngo nzi nk'ikigero byariwe ese ubundi mubaze gusa ubona se uko asa n'ufunga umutwe uriya yamuciye aho ngaho yiwe imana se ngo yari ngiye wegenda indwara zari yayitanga ahubwo yewe kuko se gusa ariho atanga impano kandi ngira ngo umugore ni mu kwezi gutaha bwa ryari se ndacekasha mwaba se icyo ni cyo kizamini cya nyuma afite niyo mpamvu nyine naje kugura akamodoka ngo nzajye nyine gutera inzoga data bukwe nifuze rwose ariko icyo ni igitsinda mwabasaza ubona data w'ukuri hariya rwose ndazimufatishije wanataya imuhoza zawe wayo wanjye bidasubirwaho reka nemere wenda ko icyo giciyemo none se ibindi birimo sare imodoka na bya bindi byose twavugaga warabimenye gisa ariko njye mwibuka ko ku cyumweru hari inama y'ubukwe ibyo byose niho bizavugirwa kandi nizeye ko bizaboneka abantu bose twiganye nabakozeho abarimu banyigishije bose narabatumiye abantu bose twagiye duhurira mu biraka nta n'umwe nasize kandi muhoza na nyina ubu nyine wibuke ko baticaye ubusa cyangwa umusaza azane arinda abyarira iwabo niho rubanda boti cyakoze agatsinsi cy'umutwe ni icy'agatsinsi hariho wicaye yose uri ku iturufu y'uko mubuza kwitekana adashaka kuzamura yicaye yishanye kuko ibintu bimwe sinzi ko byari kuzabwira rwose iyo umuhoza aza kuba nta pesha afite udakuraho iki ese ko mbona kamana akomeza gutinda kandi nawe namubwiye nazinduke abo ntiyibagiwe bahubwo mutume w'umwana se reka da niho nciye nzansanze ntawe uriyo umugore warambwiye ngo ndamusanga hano kwa mukuru we ntazi ko musanga hano ahubwo none se we hari uwo ureba hano niko dati harameze kamana hari uwageze hano reka nabyukiye aha ariko ntawe ndaca ibyera rwose ariko si ubwo ari kamana ntihaba hari uwamusimbukanye kumugurira akaritiro aho nta kibeshya dati mwene mama ndamuzi ahuye n'umusomyi agake ntaba akinibutse ko yari afite gahunda suko reka tube tumutegereje n'ubundi ndabona na mukamana ataragera ino wabona habuze imodoka akaza n'amaguru nacyo birashoboka naho rero televiziyo mwana wa mama ndakumva n'ikindi rwose nabatumirijeho nako dativa nabanza guhe ubwo butumire usome wumve akira terezi n'amatungo bihabwa na so ariko umugore mwiza umuhabwa n'uwiteka ni ukuri ibi ni ukuri nibyo rwose imiryango ya mur
rechezi ifatanije ya mwene baba ni ya seka mana yishimiye kubatumira mu bukwe bwa abantu babo aribo muhoza na Gustave uzaba ndabibonye gusaba no gukwa mu murenge ntacyo ni Kigali oya gusezerana imbere y'Imana muri ayo mu rusengero rwa kwitwa Guji shuru shato sha sha shati sha fo reka nubwo igikuru nabonye ahubwo buzabe naho ibindi iyo ndabona nsoma simushoboye ngayo nguko nawe ndorera niko dore ubu kandi ubu ni ubutumire bwaje igicuku cyose none ndi kwibaza nese ndagenda no ku muntu ngo akire ubutumire uzantwerere ndabwihorera yewe ndabwihorera ngende mbabwire mu magambo ndabigenza ne koko reka nta mu magambo ugenda uzibahe abazagutwerera bazagutwerere abatazabishaka bazabyihorera ariko urabona ubu butumire twabwihorera tukabugumana ukumva byaba bitumariye iki koko ni ikibazo rero iminsi yagiye pe ubu se aho umuntu ubutumire bwo mu cyumweru gitaha si ukumugerageza koko ese ubundi iyo umaza kuba mwari batumiye mbere noneho wenda mukaba mubashyiriye mu butumire ariko bari basanzwe babizi tubabwira se twari tuzi umunsi Terese nawe ra dore uwo muhungu yaraje hambere aha ati mfite ubukwe mu kwezi gutaha neza uzarungura ubahe mwana wa ati ni uwo mu mujyi nuko yavuze neza ko nyine nta kuntu mpagaze warindiriye amasaka akaboneka umuhungu atasiga ati nta masaka nkeneye ati nta gitoki ntacyo nzababaza na gito nanjye ni nayo ubwana ubukorega n'abantu burya nawe naribwiraga nti namara kumutumire nzagenda mfe kuruta nitwerereze sinari kubura na duke buryo ubusabusa buruta ubusa nuko ntegereza ko ambwira itariki ndaheba ubutumire bwangezeho muri iri joro niho namenya ayo matariki mbese ubwo mwandenganya urabizi sekama niba ari uko bimeze bihangayika buriya Gisitave yabonye nta bintu bya hano mu cyaro azakenera nigeze kujya mu bukwe bwa mwaka zanjye Kigali ndirebera njye n'amaso yanjye mbabwira nabibonye nta Kigali wahabona nta rwagwa nta mutobe nta mafanta gusa ubundi bakazana utundi tuntu turyohera nk'ubuki bakatumanyagura tugahinduka nk'ukarisitiya umwe kwa padi bakagenda batumanyagura ubundi bakagenda badupfunyika kamwe bakagashyira muri mushwari baguhereza ngo mu muswari uw'abasindi sinarya akantu kari mu muswari ntibishoboka wakarya da kuba ukiri mushyashya se ntawe uriya wimuza urabazwa n'iki kukarya ikimyira cyonyine cyagutera isesema we ntabwo wabagakoresha ariko numvise abakiriya batakita umushwari ahubwo wibagiwe izina rya koma ahubwo bakita kanumvise seribata ntabwo mbyibuka neza ariko niba ari seriviata ariko iri ni ishanura ntabwo mbyibuka neza iri si ishanura muzi yuko nta nama y'abagore koko gutyo se ubu ndababaza ntese turabigenza dute ko iminsi dufashe naho mwebwe mutangiye kwivugira ibyo muzarya n'ibyo muzanywa tutaranamara kumenya n'uko tuzagenda nababwiraga ibyo Kigali cyamubonye ariko se nize ko umwana yatubwiye ko byose azabyimenyera ikiguhangayitse n'iki koko bimenya genda ushyire inshuti zacu ubutumire ubabwire ko icyo basabwa ari ukwitegura abamesa bakajya kumesa abatira bagatira ubundi ku wa gatandatu bakazindukira hano baje gutegereza amamodoka azaza kudutwara ikindi ni irahira ko tutazase oya nanjye niko mbyumva sekama kwigumya kwishyushya umutwe ku busa Gustave ahari ibintu byose yamaze kubishyira mu buryo niyo mpamvu ubona nta kintu tuvugisha rwose mubizi muteze ahubwo impungenge nto nagira ni ukureba uko twe tuzigenza ku bantu bazazindukira hano ndetse na nijoro tugarutse ese dushatse ibiro kimwe cy'amasaka byaburamo ijerekani ebyiri z'ikigage tuzaha abantu mu gitondo kuvuga mu gitondo gusa ntuvuge dutashye ko abantu baza batuye kurusha ipasi ariko ubwo abantu bazaba biriwe banywa amabyera abandi amafanta bazaba bafite inyota koko batayigira cyangwa se
Twamubwiraga Gustave ko nta kintu twasize mu rugo akazaduha za byeri zo gutahana twagera hano tukazibaha nuko azaduha za byeri natwe tuntu turyongera nta kindi kibazo kuri none se sha uremera ko wakosheje ukanshukira umwana ukamutera inda rwose ikosa ndaryemera muzehe nibyo rwose twarakosheje ariko ni nayo mpamvu nyine ndi gukora ibishoboka byose ngo matware tutarishyira hanze ibyo urimo gukora se ibyo numva mukora ibishoboka byose ko nabibona ni ibiki imyiteguro y'ubukwe ko tuyigeze kure ariko akazakumira koko ntuyigeze kure se warampereye cyangwa wagize ngo umuhoza nagire umuryango wamureze sha uriya muhoza simvuge muze kubizi ndabizi rwose yararizwe kandi nanjye nararizwe niyo mpamvu nyine narinje ngo tuvugane ko icyo kibazo cy'impano tugikemure nacyo kive mu nzira dore nacyo gisigaye gusa nuko nuko sha buryo uri umuntu w'umugabo sha hanyuma se uje uyazanye mu modoka cyangwa n'isheki sha oya aka kanya ntabwo nyazanye ariko nyine narinje ngo tubanze twumvikane umubare noneho mbone kujya kuyashaka ngo iki umva kandi igihe cyo nanga nicyo gihe cyo sinkunda umwana unkinisha njyewe murekezi mwene nzira batinye ujya kuyashaka ubu se ugejeje iki gihe nta mpano ufite kandi ngo ubukwe bwanyu ngo burejo bundi umva ko uzajyana umugeni w'ubuntu se uzaza gutenda uzabigenza ute ubanza mwanyumvise nabi muze sinumvishe ibyo uvuze se ntabwo navuze ko amafaranga ntayafite ahubwo nakubwiye nyine ko aka kanya ntayayitwaje kuko tutarumvikana umubare wayo ahubwo reka tuyaganireho nyine twe gutinda none se muze nangahe ariko sha kuko numva ubaza ngo nangahe nkubaza ikiro cy'isukari umukobwa wanjye ni umunyu mumbabarire nyine buriya hari igihe imvugo nyine ikoshesha umuntu impano mushaka zingana gute ariko koko numva urimo kwigira nk'utaba muri uyu mujyi ubu se n'umugabo ki utazi impano batanga uko ziba zingana tanga ayo ufite angahe ayo sinayatanga ayo ufite ni menshi cyane muze kandi yose rwose ntiyaba impano kuko nyuma y'ubukwe ubuzima burakomeza ahubwo mwebwe nimumbwire ayo mukwiriye ariko ko numva wicisha hirya no hino bite byawe ngaho zana miliyoni oya miliyoni yavuze oya miliyoni nini rwose nini kabanya rwose ngo iki miliyoni se niki muri iki gihe ko umukobwa wanjye yize amashuri cyangwa wirengagije ko uyu ari n'umuganga akazi kandi akabazi n'ubwenge wageze ngo buri ejo ntiyabona n'andi mahirwe yo kujya kwiga se akajya kwiga hanze iyo ngiye akaminuza birenzeho ndabyumva cyane muzima none ariko nanjye narizi ubwo rero ayo mafaranga rwose ni menshi cyakoze ndabaha 500 ubwo iki 500 ariko none nasoni ayo se yavamo n'ibirongoranwa nibuza ayo yavamo ibirongoranwa amake yanyuma ni 800 ataboneka ukabyihorera ibyo nta bindi amafaranga rwose yanyuma nakongeraho ni 100,000 nkabaha 600 atari ayo ntayo nabona rwose ngaho uhaguruka witahire nakubwiye ngo 800 atabonetse nta kintu mvugana nawe nawe bikabyo rwose muze widusenyera rwose twubakire nk'umubyeyi wacu none se ubu washimishwa nuko nagukwera neza kandi ejo tukaza gusabiriza yewe mwana wa se ndabona umuntu mvana ku izima nkawe ushyiraho 101 gusa byibuze bibe 700 n'ubundi umwana wawe ntiwabona uko umugira rwose nta kibazo reka twe ku ruhande 700 rwose nzayaguha pe ariko nyine iki muri iyi minsi nasatuje imbaho mu cyaro ziri nko muri za 300,000 none ngo imihanda yaratengutse nyine imodoka zabuze aho zicanye none rero muzehe nk'uko n'ubundi mutanguye rwose muranyihanganira nzayabaha nyuma y'ubukwe
maze kugurisha izo mbaho. Ntanga inka zirabatinye dutaramiye mu gitero. Nyamara nibyo rwose muzikisha. Ngo nyuma y'iki? Menya mwageze ibihe byiza ye, kuko mumaranye akanya katari gato. Gusa munyihanganire ndabarogoye, ariko nari mbazaniye icyo kunywa ngo mugume muganira munica akanyota. Yego, urakoze. Twaganiriye byiza cyane rwose. Ahubwo tereka aho ngaho usohoke ngo menganire na muzeheshiri. Sigura ufunguzo turaza kwifunga. Arasohoka ajya he? Arasohoka ajya he? Icara aho ngaho wumve ibitekerezo by'uwo mugabo wawe muho. Icara. Ubuse ndumvira ndendeke nde kuko mana yanjye. Shiri. Niba unyuba nk'umugabo wawe ngo usabye ngo duhakangiye na muzehe tugume tuganire ku by'abagabo. Muhoza? Karame papa. Njyewe singusaba. Niba wemera kondisu, ndategetse ngo icara hano wumve ibiganiro bya so n'ibyo uyu mugabo wawe. Reka mu gihe tugitegereje abandi basabe twe twamaze kuhagera tube twigiye hino dufite n'abakunda umuziki kandi tunegerane kugira ngo uzajya atanga igitekerezo tubashe kumwumva neza. Murakoze cyane. Noneho rero nk'uko twabivuze murabona ko abantu batitabiriye ku buryo bukwiriye kandi nitwataha ntacyo dukoze ngo nuko n'abandi bataje. Murabizi ubukwe bwo nta n'iminsi itatu bushigaje. Nubwo twaguma gutegereza abantu tutazi igihe bari buzire, ubwo ndumva bamaze kugera aha ngaha twaba dutangiye. Noneho abandi nabo bari bugende baza bagafatira aho tuza kuba tugejeje. Mwe murabyumva mute mwebwe? Ibintu ni uko bigomba kumera rwose. Ese nyine twaguma gutegereza umuntu utaraza tubwire n'iki ubundi ko ari buze? Nibyo rwose. Ahubwo tudatuze cyane ngo bagiye rwose mwatubwira uko ibintu bimeze n'icyo mudukeneye nk'abaje hano mu nama. Hari ibyo nzi nk'umuvandimwe wa Gisabe wacu ariko hari n'ibyo ntazi. Icyiza rero kugira ngo ntaza kubivanga, reka twemerere Gisabe aza tugezeho lisite y'ibitaratungana noneho turebe uko twishakamo ubushobozi bw'inshuti n'abavandimwe bigakora. Murakoze. Mbere na mbere mbanje kubashimira mwebwe ababashije kwitabira inama y'ubukwe bwanjye, kuko muri bake muri benshi natumiye ariko bakaba bataje. Icyo mwasabye rero kubagezaho ni urutonde rw'utubazo duke tutarakemuka. Kandi niba ahantu nabyanditse ndabona mpabonye. Urebye mbese ntabwo ari ibintu byinshi bibura, ariko nanone ntitwavuga ko ari bike cyane. Urugero aracyabura nk'imodoka yaba besi y'abageni nizizajya gufata umuryango mu cyaro, fanta zo mu gukwa, iza resebusiyo no gutwikuruka, imyenda y'abasore bazanyambarira sare. Mbese urebye n'intwaro ntiraboneka. Mureke dutuze yewe, mureke aho kuganira mu matsinda duhuze ikiganiro. Murabyumvise ibibura kuko ntawavuga ko ari ibintu bike. Icyo mbona cyo ubu ni urugamba tugiye kurwana. Byongeye kandi abantu twahamagaye hano ni inshuti n'abavandimwe ba Gisabe. Icyo nsaba rero ni iki, niba koko turi inshuti nyanshuti abandi bakaba ari abavandimwe nyabavandimwe, reka turwane ishyaka mugenzi wacu nk'abirwanirira. Imbaraga zose ufite, ubushobozi bwose ufite, witangira utizigama. Ndabona nta kundi byagenda. Ufite icyo yazanye aragisiga, ariko n'utakitwaje icyo kuri uriya musore, uriya wambaye ishati y'ubururu amwandikiye ku buryo azakizana bitarenze. Ubona kwizera ataye inama agasohoka agiye, nanjye simbizi. Ahubwo ndabona nyandikiye SMS ati iki ngo njyewe nawe ngo nidusohoke hanze tubwire, reka tugende tujye ku mucyo dushake. Ni ko mwabasore mbi, iyi gahunda murayibona mute? Ubu murabona turi mu bikikwere.
byacitse ahubwo rwose ibintu biragenda neza ahubwo wowe komeza nyine ubajijishe kuri ya nyine numvise rwose ndabishoboye ubundi nyine ugira ukwizera nk'uko umuzehe wawe yabikwize ariko nanjye numvise ibintu bikaze bisita ukaragusa sinari nzi ko ari kuri uyu uhagaze rwose cyakoze wenda imodoka izagutwara n'umugeni iyo nzayiguha wumva se ntiwumva ko birimo biza no muri sare barimo barabindundiraho turasanga ahubwo byose byabonetse ariko se wabaye tegisita ubu se kubonye imodoka izagutwara wowe n'umugeni izizatwara umuryango za zivana ikibazo amafantasi sare se cyangwa ubukwe bwo nabwo uzabuzana mu kabari nk'uko twahazanye na imyenda se kamera n'inkwana n'inkwana uko niko ashabista ngiye nkubwije ukuri hari ikintu mbona cyaba nk'umuti w'ibi bibazo byawe yego sha ugatinda kumbwira aho nakura amafaranga kuko niko mbwira rwose kabisa igishoboka cyose rwose nagikora ariko ngiye muri ibibazo ifaranga none umva reka nkubwire bista ndumva ibyo uko wabivamo ugeze ngo ukikwize buvemo wowe nita ni inshuti magara koko ni wongereye inama nk'iyo koko ntayindi nako nibwira rwose ubu se n'umuhoza namubwira ngo iki mwabukwe se ngo nabuze amafaranga none si nkibanye na muhoza nzamubwira ngo iki ntabwo nkubwiye kwanga muhoza gisita igitekerezo cyanjye ni uko wafata umugore n'abantu bangahe banyu bo kugusinyira urumva ukamujyana mu murenge mugasezerana mu mategeko ubundi mukitahira uranyumva naho ubundi ibyo bukwe ndabona ujya gushaka imizi y'urutare cyakoze kuko ndumva ibyo kwizera avuga ukuri kukurebye nta kintu na kimwe ufite mu by'ukuri afite igize kukurebye nta kintu na kimwe ufite afite igize kandi n'abariya abantu rwose bari muri kariya gasara urebye n'ibihumbi ijana bari bubone rwose ibyo byihumva ubwo rero ndumva wakora nk'uko kwizera bikubwiye ubundi ugakora ibishoboka nta yindi nama ngera ntabwo njya ncika intege rwose ibintu bizakunda kandi ndabyizeye reka munibuke ko muhoza ari umwana wo mu bakire ibyo se bivuze none se wazemera guseba ntabona nyine hari ibiri gupfa azakora ku ye nyine yishyure ibyo nibyo wiringiye gusa mwebwe mukomeze mu ntera inkunga nyine nk'umuntu wanyu naho ibindi byo rwose mubereke ngiye mbyibereyemo kwizeye reka dusubire mu kabari wongere rwose ujijishe ubajijishe rwose rwara yazana ndabizi amafaranga y'iki gihe gisita nkubwije ukuri ngewe ndumva nakizanjye rwose mfite n'isoni z'ibyo ndimo kubwira abantu ntawe ugera nka buri rurimi mbivugaho ndumva umutima wanjye ucira urubanza ibyo ndimo kuri ubutekamutwe bwo kwaka abantu twabo nkoresheje uburyarya si uko se uraho mare uraho muho amakuru se sha ni meza turaho twari tugeze mu ntokicyo kuko na telefone yawe twahamagaraga ntuyitabe mpamagaye se uzi ko mwamuhamagaye se numve de iyo nayishyize hano mu isakoshi irasona sinumve ese waje buhora kimwe muraho neza usanze muhoza arimo arimbwira ngo mwamuhamagaye muraheba mukeka ko ntakije yemwe reka tugende amasaha ataraducikana kandi turi bugure ibintu byinshi tugende hakeka tutaza kwirwa mu isoko nuko rwose muhoza wanjye ati twigendere akaba nanibuka ko amafaranga ari ntica ntikize reka da mwese nta kintu papa yaguhaye nimugoroba yaje mbona se n'uwahembutse ndamwihorera ariko ndabona abyutse de reka mubaze mureke ko twari twiteguye kujya mu isoko ze mu isoko kugira ngo uteze ariko muze umunsi uko ashoboza azashyingirwa tugiye kumugurira ibiti bura mu majyambere none se murashaka ko tujyana nk'abatwaza uduherekeje nabyo ntibyatugwa nabi ariko ahanini icyo twashakaga ni ukutwongerera amafaranga make dufite ukagura amajyambere asobanutse ariko abantu mutera urwenya koko niko ubu ngiye murekezi wa nzira batinya nikura amafaranga yanjye ngo ngiye kubagurira ibishyingirwa bashyingira uwo ntazi ngewe
none se umugabo wanjye Gustave ntamaze papa cyaka wacyo azwe cy'umukobwa uratinyuka ukavuga ukavuga iriya mbwa y'umutekamutwe itagira ikinyabupfura ntigire n'urwara rwo kwishima sigaho muzehe rwose bituka umukwe none se ko ejo uzamushyingira ubwo umwana wawe uzamushyingira imbwa koko nshingira nshingira icyo ariko ubu njyewe burekeze nkirirwa niruka muri ayo makwe yanyu rero umva uzahambona akabona naje muri ayo makwe yanyu azasangiza amayezi na nyakabwani ko numva umuramaje koko ubukwe ntuzabutaha ubukwe bwande ariko ubukwe bwande ngomba wazi ubwo bukwe n'ubwande nze basi uzaze mu gusaba no gukwa wenda ibindi uzabireke ariko byibuze bagusaba umugeni uhari ubwo se ko kudahari byazavugwa ngo iki ese mwageze ngo njyewe ndisubiraho narabibabwiye kandi na kariya gahungu narabikabwiye njyewe simpupa umugeni sindi mu bucuruzi niba utazabasha kubona inkwano ubwo nta n'umugabo kurimo ntukwiye gushaka umugore rero ibyo rero ntabyo yubahirije dore aho bigeze uyu munsi iyo nkwano se yarayizanye uze tuvuge ko ayizana nijoro cyangwa arayizindukana mu museso ariko ibyo byirengagize umugabo mwiza rwose twubakira umwana wacu reka bireba ku musore gusa reba no ku mwana wacu Muhoza ese wowe wishimiye ko umwana wacu aseba ariko araseba iki ariko reka mbabaze iyo ndatwite niyo yatumye muhaguruka mugashikora mugomba ashyingirwe bubi na bwiza ese ubundi Muhoza nkayaciye amabere ni iyi icya mbere si we mukobwa wa mbere utwaye inda kandi si nawe wa nyuma ibyamubayeho ntibyamubaho simva rero impamvu mubona ko ishyano ryacitse umurizo Muhoza akwiye kwicara mu rugo akabyara namuhemba agakomeza ubuzima bwe ariko ntajye kwandagazwa n'akagabo k'imbwa kadatunze n'imbeba mu nzu nako nimusigare mu byanyu ndi umwanzuro wanjye ni uwo ngo nawufashe kandi ndakeka ko mwawumvise cyokora nanjye numva muzehe hari afite ukuri ngo aho kugira ngo utahise n'uwiyahura wakwicara iwanyu ukabyara ukazateretwa ikindi gihe kuri umukobwa mwiza se ukabuza ubwenge ukaba uri umukozi wazaba umugabo utari Gustave oya mare impanuro ntabonye mbere ntacyo zikimariye ubukwe rero niba ari ukubaho nawe ubwo nirwo rwandiko rwanjye ntawe nkirucikiye byararangiye niko bimeze mwana wa sanga Gustave niwe mugabo wawe ubwo ni nawe imana yakwandikiye kandi ibintu ntibishakwa ntitukabitindeho wabona mubanye mukabishaka mugahirwa mugatunga mugatunganirwa rwose ahubwo reka turebe uko twagurutwa gusa nungutse igitekerezo mama hari ibintu byinshi twari twabaze na Marene nsanze bidakenewe cyane nk'ibiki se ko ibyo twari twabaze byose ari ingenzi mu rugo sivuga ko atari ingenzi ahubwo ni uko hari ibyo Gustave asanganywe mu nzu ye kandi bikiri bizima urugero nka matora ntayo nirirwa ngura kuko afite matora ebyiri kandi zikiri nshyashya ibyo mbona byafite byinshi pe byuzuye akabati niba ari byo rero amafaranga ahise agabanuka gusa uko tubuze nko nk'ibihumbi 50 gusa ahubwo wa musore nubwo twamusuzuguraga azi kwiteganyiriza da nanjye niko mbyo numva se atariteguye urugo kera ibyo 50 se biravuyemo ukabyara ko nta mafaranga asigaranye namwe nasabye ku nguzanyo ku mushahara yarashize abantu bose ko banabaye babi ndabona uyanguriza muzahite nyamuha ku y'inkwano naboneka aho nta kibazo mama Muhoza hano mfite ikarita ya banki y'umugabo wanjye 50 ndayakuraho tuyakoreshe n'uyampa nzahita nyamusubiza sekama ndakumva ko budukereho aka wa muruzi aha nanjye ndabona byanyobeye nawe se umuhungu yaravugaga ati saa kumi muzabe mwegeranyije ku buryo amamodoka azaza asanga mwese muri ku murongo isuku asanga mwese mwahageze bitarenze saa kumi n'imwe mukaba murahagurutse none ntureba aho amasaha ageze se wenda wasanga imihanda y'ino yazigoye ugira ngo amamodoka yamenyereye kugenda kuri kaburimbo iyo ageze mu byaro ntananirwa kugenda gusa ndumva ntangiye gukonja kubera ya mbeho y'umuseso yadushiriyeho turi hanze birabe ibyuya da
ndumva nifitiye akoba akoba kiki saa kumi n'ebyiri ku muntu watubwiraga ngo saa kumi tuzabe twamaze kwitegura tutazakererwa shyira umutima mu ndasekama dore ko impungenge zawe ari umunsi nawe wazigira ariko cyangwa ubundi iyo telefone wayiguriye wa mutelefoni akatubwira aho zigeze wa mugani urabona mbere twatereye umutwe koko uzi ko nibagiwe ko naguze akagashyano k'agatelefone si uko se akamuhamagare mu bazi muhamagare rwose umenya wa muhungu ari muri rwinshi dati ntabwo ari kwitaba se ngo ntabasha kutwitaba twongere mu kanya niko Gustave akubwiye ngo ntiyakwitaba ntabwo ari we n'umukobwa ntazi ubimbwiye ubwo mwabasindi ngo ni umukobwa ubikubwiye niwe rwose cyangwa Gustave yararongoye kera ntitwabimenya di ubu akaba ari umugore w'ukwitabye simbizi wa muntu we kubigize ko ntarahura n'uwo mukazana wacu umenye uko avuga numvise gusa mbwira ngo ntiyabasha kutwitaba ngo twongere mu kanya ako ko ari agasuzuguro k'ingerekerane uwo mugore atangiye kudusuzugura hakiri kare ongera umuhamagare sekama ongera umuhamagare maze umume twivuganire mu bwizi nane na rimwe ngewe dativa umusindikazi arambona mubwire ko uwo mugabo anyima atamundushaho ubuzare ni ngewe wamutwise amezi icyenda di uretse nongere ongera rwose akira dore iri kuvuga wumve ko nihagarara umugore adahita akubwira ngo mwongere mu kanya iyo nimero muhamagaye ntishobora kuboneka mwongere muhamagare mu kanya aro ngo umukiriya wacu uwo murongo muhamagaye ntubashije kwitaba ngo mwihangane mwongere mu kanya nihangana iki wa mugore we ntasoni mwatwirije hano amamodoka mwatwemereye ntiyaje none ndahamagara umwana wanjye ngo mubaze amakuru naho nawe ukamumisha ngo ntabwo abasha kunyitaba ntabwo bishoboka sekama ndakumva izuba rirashe mwana wama ibyiza imodoka bimeze bite se wa muntu we ntubona ko ari byo turimo natwe twaburaniwe hati barimo baravugana nawe bagatwara amamodoka se ko mbanatongana nabo byibuze se bari kuvuga ko bageze hehe avugana nabo se baretse gushinyagura Terezi bavugana se twakuyehe nimero zabo ko turimo guhamagara Gustave ngo tumubaze none umugore akaba yatubereye ibamba ngo ntabasha kutwitaba ngo tuze kongera mu kanya umugore wabwira ko Gustave atitaba se n'umugore wahehe uwo mugore yanyobeye Terezi turamuzi se ko yatuzonze uko duhamagaye telefoni iravuga yarangiza uwo mugore akatubwira ngo uwo murongo duhamagaye ntubashije kutwitaba ngo twongere nyuma nawe wumve di gusa twaketse ko yaba ari umugore we bakaba babana we niwe nyine ubwo nawe mva rero mureke twumvikane nk'abarya ibimbuto ni ukuri uyu nk'uko atarimo kutwitaba mukamureba naho amasaha ageze ibi bintu turabikeka gute koko turabikeka gute se koko ko muri abantu bari isoko n'amaduka ariko nabo mwari mwatumye abantu benshi murakabye sekama abantu barenga za 50 ntumire iki wa muntu we ko nari nibwiriye abantu batarenga 10 none bari base bakaba bavuga abandi se si umugore wagiye akabwira umusozi wose ngo dufite ubukwe mu mujyi ngo bazaze baduherekeze nange mwarakabije ariko ubwo murabura kureba uko twakwivana muri iki kimwaro imbere y'aba bantu ahubwo mugata umwanya muza kureba ngo kanaka niwe watumiye benshi ngo kanaka niwe watumiye bake ibyo murumva hari icyo bivuze kuko ubyivuga nibyo dati ibyabaye byarangiye ubu kigezweho ni ukureba uko twakwikura mu isoni tukajya mu bukwe dore imodoka ziza kudutwara icyizere cyazo cyarangiye gisa naho cyayoyotse rwose ni ukuri uko nigenje noneho ndagira n'umwuka agira imana ubu dore ubu ngubu muri iyi nzu mfitemo amafaranga 500 imbere n'inyuma koko sekama yewe se niyo dutegereje twese urugamba rw'abantu rungana rutya koko reka mbere kuko tugiye kubigenza rero turabigenza gute Terezi ngiye gufata ku mafaranga y'ishyirahamwe mbitse mbagurize n'amatike y'abantu aba babiri
No, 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 urumva ko araba bayitike z'abantu batatu ugende we na data iva na muzehe rumanzi nimugaruka muzayanshakiranye zimeze mu isanduku nta kibazo yo urakoze Tereza nta kundi byari urakoze cyane rwose wagira umuvandimwe yagira nkawe nyabuna na bibiliya irabivugerega ngo umuvandimwe aberaho gukura abandi mu makuba nibyo nyine ariko icyo nkumva ni kimwe kese kandi kuki twajyana muzehe rumanzi tukagusiga kandi uri nyirasenge w'umwana ibyo se bibaho nyine ntabwo twagusiga Terezi yewe rero ikibazo kindi ntisengira kandi gikomeye ntabwo ari cyugenda n'usigara dore ko niyo mwambwira ngo mba ari giye usigara nabyemera ahubwo mumbwire abantu basa n'abaraye hano ndabahera he mbabwira ngo nimwitahire ntitukigiye mwuko kandi mfite iyo umugabo usa ari bwo buryo bwe cyane uragenda wihagarareho nyine nk'umugabo uri iwe ugakwirukira mutahe tugize imbogamizi zitumye tutajyana mwese unababwire ko badutegereza nitugaruka maze baze tubahe inzoga turazana no kwahema bye n'ikintu uza ko tusebye oya ntabwo gisebye byikuremo wowe nk'umugabo oya nuko bimeze Gustave na Muhoza mugiye kugirana isezerano rikomeye ryo kubana ubuzima bwose ni isezerano ryiza ariko rikomeye niyo mpamvu mbasaba ngo niba hari umuntu uzi impamvu iyo ari yo yose yatuma abantu tutabasezeranya yayivugira ahangaha imbere hari uhari ndabona ntawe namwe rero abagiye gushyingirwa niba hari uwumva afite nk'umwanga ku mutima cyangwa ikindi kintu icyo ari cyo cyose cyatuma adasezerana n'umukunzi we yabivuga hakiri kare hari ugifite Muhoza hari icyo ufite ntawe Gustave hari icyo ufite ntacyo Imana ihabwa icyubahiro ubu rero mugiye kujya musubiramo aya magambo mwembi kandi muravugira rimwe winyingingira kugusiga winyingingira kugusiga kuko ubwoko bwawe ari bwo buzaba ubwoko bwanjye imana yawe ari izaba imana yanjye aho uzarara niho nzarara aho uzagwa niho nzagwa bahampambe guhera ubu rero mubaye umubiri umwe nta cya Gustave nta cya Muhoza ahubwo ibyo mufite byose guhera ubu bibaye ibyanyu mwembi ntacyo Muhoza azongera guhisha Gustave kuko ari umugabo we kandi nta n'icyo Gustave azongera guhisha Muhoza kuko ari umugore we Imana ibahe umugisha ntabwo ndi kwizera njye ni Salvatore kwizera n'uriya mugenzi wanjye uri kumwe n'abariya bashoferi mbabarira sha ndabitiranyije ko kuba uri Salvatore reka ndetse n'uwataye umutwe ubukwe rwose ubanza buri burangire bumusashije ihangane niko bimera mu bukwe nyine hari abagomba kubwitangira ngo bugende neza nibyo pe ariko ubanza namwe mwavunitse guhera mu isaba no mu rusengero hose sinigeze mbona wowe na mugenzi wawe mwicara pe kandi ndabona n'uwo mudatuje gusa sureba tumaze isaha yose duhagaze inyuma ya saa y'ikiza isi ibindi bikiho gacwaga ntugire ibyo nari nguhamagaye ngo mubaze ahanyine isaha ryawe agendekeye gute bibagiwe uko hari bubere nk'uko se barafunga barigendera ariko ari bute saa n'usaha twakoreye imihango yo gusaba no gukora igitoro imiteguro n'isaha twasize angahe se ibyo bibiri mwana yanjye we uzi ko nta kintu gishobora kukurangira ko hari ubukwe gihari ibi noneho turamenya tubivuga ngo iki koko ndakarabye
Nukisafi na hachi mwafuka. Ngo ya mwesha kakaru yumosi. Ufimusi na kongo. Ushahimi tukungo na hasa sita. Ukabona kakono kusenjiro mjari wapi. Kule rungu hafu ya mwge kongo ni njiwe tufuka na kambra wizi na hako mwizi. Niku mwe neza neza pe. Kwe wangu na kambra wizi. Ese mwa basore mwe ibintu muvuga mu bishayisha ni iki? Niba gisaza mu muvandimwe wanyu nanjye muhoza n'umwana wanjye. Kandi rwose usibye nanjye urimo kurikiranira hafi by'ubukwe. N'abatumirwa baje na utabibonye ko ubukwe bwa bishye. None icyo mu mishani iki kimwambiye niba hari byo twafatanya gushakira umuti tukarushakira hamwe. Abuje wese. Ntacyo tugushobora se nta n'icyo twumvise kandi uri uko wabivuze. Ubukwe nitubona burangiye buzasi ku mugani. Kuko amahirwe ahubwo uyu n'umuvumbyi wari kuba rwose hari kubibona. Nawe se abantu twajyaga kugura imisabisho muri butike tukabizana mu nsi batubiyeba. Ubu tutasebye intego. Ko mwivuga mwenyine se. Nagize ngo si njye waguze ziriya fanta masabishije. Ubonye umukecuru nyina wamumuze ibintu bimuyoboye atangira kubira ibyuya mu ntoki kandi yicara mesaje. Nazanye kesi imwe rudori koko ngo muje gusanga ibintu by'abantu. Wa mubyeyi we nta warubara. Njya numva bavuga ngo umusore utirariye nta rungu rivuga. Ayi ibi birakabije. Ariko niba ari ukuwirariye bimugendekera. Njyewe ubwo nzarongora umukecuru. Aya birakabije. Nawe se niba uriya mwana wa kamera yari yanze gufotora. Nuwo Gustave yamwemereye avance. None ngo ntawe yamuhaye. Imodoka ya Salvatore yari yamwemereye mu igaraje. Twakodesheje uriya mugabo. Ariko uwo Gustave nta n'igiciri kinzi. Cya lisansi yigeze mu kanya. Mukanya agiye kubakura muri ngo bashyire hasi acyura imodoka. Koko dore nyiri sare nabo yanze kuza ngo dufunguriwe basi abakuri mu basige muri sare. Ndabona nyiri sare nawe aje. Ariko si mubwira ngo wowe si ikibazo cy'amafaranga hari ikindi cyamuteye kumva hari ikindi. Yewe tugize Imana muraza. Twari tumaze akanya duhagaze hanze twabuze agafunguzo. Mwiriwe ariko? Nyeweho. Kugarara ibyubanza mu gihagaze kuko urufunguzo sinza ku ruhare rwose. Ibyo byo mu byumve. Hari icyo isanga mu ruduhe rwose. Ntabwo mwaretse kwijijisha. Dore, uriya musore yagombaga kuza kwishyura sare ejo. Yaje nimugoroba aratubwira ngo konegisiyo zanze kuri banki. Atwizeza ibitangaza ngo murajya kuza gusaba yavuye kuri banki amafaranga yayazanye. Mwaje, murasaba, turabarega kandi ntayo yampaye. Nagerageje no kumuvugisha ngo ni muri wikendi nta banki ikora da. Kandi ahubwo se niyihe banki idakora. Ubusa noneho niba mubyumvise wagira ngo mbagire birakomeye ariko ntabwo ari za banki zose zikora muri wikendi hariho n'izidakora nk'uko mwatugiriye neza ndumva rwose mwatubabarira tukarangiza imihango y'ubukwe nyuma tukazayazana kandi rwose ngo kubizera mu nyumvire y'umubyeyi ndumva ibyo kubizera byo ntibyashoboka mada urumva kuko ibi ni ubucuruzi turimo ntabwo ari ikivandimwe ngo nabatwerere isare nakubwo si nini yanjye sinanayo batwerera ngo mbibashe ahubwo rero icyo nakumva niba banki zanyu zitakoze da ngaho nimuduhe sheke mureke ko isare nayo ibakingurira yasabaye kubona hari umuntu waje muri ubu bukwe azanye akagabo ka sheke ko urabona ko babariye rwose niyo mpamvu mbwire rero numva hari muri cya mwuka nsi mbabazi nabahakaniye ntabwo nongera gufungura ahantu nta mafaranga ngombwa kuko buriya no mu isanga twigishije umujyi ntitwakongera guhendwa ubwenge rero ahubwo muntege amatwi mbagira inama nimusange uriya musore uriya wakoze ubukwe dore ngo inyuma yacu mu modoka ndabizi telefone yo yayigendanye ntababishye kuko mu kanya yanyandikiraga mesaje mbeshya nimumubwire afate telefone ye akure amafaranga kuri konti ye ashyire kuri konti y'ikigo cyacu maze ubwo bukwe butahira bimeze bite se ibintu byakaze kabisa neza neza nyiri sare twamwigize twapfukamye ntabwo tutagize hanze kumudohope none rero niba hari ikintu ufite haba kuri konti cyangwa no kuri telefone wareba bigenza tu nange babifate nyuma mu kwizi ntacyo ubwira nawe kukurambira gutyo ntubizi ari kugenda umugenzi kwa kundi wana umubwire nyine kubwira ngo abikunde rwose turaba tuyamuhaye urumva nizeze ko nitugera mu rugo mpita nyaguha none ukayagarukana kumva reka mubwire gisita sinakwirirwa ninyago kuko nta kintu yakumva kitari ukumwishyura amafaranga ye yarubye ariko gusitaba ibintu ndimo kubona ni ibiki uzi ko guhera mu gitondo ngumye mbibona ko nta kintu na kimwe kiri ku murongo mbabarira sheri nyine
nuko byagenze nyine ariko nta kundi nyine byabaye kandi buryo umugabo n'ubihagarara umugabo nyeweki umugabo utabasha no kwishyura sale nari nayoboye igituraje hanze y'isale kumbe wifashe uraguzi neza kuko nta kintu mwavuganye na banyirayo bigeze ngo nimusohoke mu modoka yuriya mugabo ngo arashaka kwitaya uriya nibyo arimo yigira aramvanamo se amvanamo iki se sinamwishyuye amafaranga ye ibyo birakiri rwose gisa ntibigikora rwose nimwisohoke kabisa bitaraba bibi yagize umujinya byahataye ngo ntiyakirwa gukora ubusa ngo ahinde ataha nijoro nimumubwire yiwe ariko ibyo none se wowe nk'umuntu arabona twavamo tukajya hehe n'ibya sare bitarakemuka ngo basi adusige twicaye muri sare umva gusa erega ntacyo tutakoze ahubwo wowe ufite amahitamo abiri gusa urumva ngiye kuyakubwira kuvamo mugahagarara hano hanze cyangwa se mukagumamo akazi akabajyana kuko yavuze ngo uwe naza ntiyirwe aserera namwe ngo aratse imodoka ye yigendere ngaho abajyana niho ntazi akiniwe na Habukuba Wiyesenti Muhoza mwakiniwe n'uwa Maria Olive Murekezi mwakiniwe na Nitegeka Graciani Mukabutera mwakiniwe na Mukamusoni Josephine Muhorakeye mwakiniwe na Nyirarukundo Beatrice Sekamana mwakiniwe na Katarebe Jerome Dativa mwakiniwe na Murizaboro Marie Antoinette Tereziya mwakiniwe na Gasubirege Antoinette Kwizera mwakiniwe na Tuagira Yeze Variste Tarivatora mwakiniwe na Ndabananiye Gwema Jean Dorakua Manager mwakiniwe na Iranzi Denise Naho Pasiteri mwakiniwe na Musayidizi Jean Dodi Toza w'abakinnyi ni Musayidizi Jean Dodi Nimugire ijoro ryiza Ikinamico